Shuti banyarwanda banyarwandakazi mukurikiye ikiganiro cyacu hano kuri YouTube channel yacu ndagira ngo mbifurize ikaze kandi mbifurize amahoro y'Imana muri ikiganiro nkaba mfite abatumirwa twakiriye muri studio yacu kugira ngo batugezeho ubutumwa bwiza ubutumwa bifuje gutambutsa. Aba batumirwa rero bavuye muri komite ishyigikiye ibikorwa bya Rusesabagina by'uburenganzira bwa muntu. N'abantu nyine nk'uko mubizi bari muri iyo komite bagerageje gukurikirana ibikorwa bye no kumutera inkunga muri iyo bikorwa by'uburenganzira bwa muntu Paul Rusesabagina yagiye agaragaramo. Reka rero tubagezeho abatumirwa dufite nkuko iki yabupfura kibidusaba duhereye ku badamu duhereye ku bashesha kanguhe reka duhereye kuri madamu Febronia mwasuhuza abaduteze amatwi. Ye murakoze kuntumira no ku mijambo. Nitwa Febronia Mpongayire, nkaba ntuye mu Bufaransa muri regio bita Lote Garonne. Nkaba rero ndi muri komite ya Paul Rusesabagina, nkaba ndi vice president w'iyo komite w'iyo association, kuko turi association. Association izwi n'amategeko yanditswe mu bitabo byabigenewe. Nkaba ndi na trésorier adjoint mbese nungirije umubitsi. Urakoze cyane kuba uje muri ikiganiro kugira ngo utugezeho nawe ibijyanye n'ibikorwa by'ubutabazi ndetse n'uburenganzira bwa muntu bya Paul Rusesabagina hamwe n'abagenzi bawe. Reka duhe ijambo n'ubundi undi mudamu muri kumwe kugira ngo nawe asuhuze abadukurikiye. Lise, asuhuze abadukurikiye. Murakoze nanjye kumpa ijambo ndetse no kunyakira. Nitwa Lise Rusesabagina, nkaba ntuye mu Bubiligi, nkaba rero ndi membre nanjye wa komite. Nkaba nyine komite imaze imyaka itatu irenga hafi ine, kuko komite yagiyeho akimara gushimutwa, yagiyeho mu kwezi kwa cyenda k'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Ubwo rero nanjye nishimiye kubana namwe mu kiganiro no kubagezaho ubutumwa bwatuzinduye uyu munsi. Murakoze. Twe tugushimiye kuba witabiriye ubutumire kandi utuzaniye ubwo butumwa bwiza. Kaduha ijambo na Bwana Eliazari n'abasuhuza badukurikiye. Bwana Eliazari, ijambo ni ryanyu. Kozi ndabanza ngusuhuze ya Ruizi, muvandimwe Ruizi Simpunga, kandi nishimiye ko wemeye ubutumire bwacu kugira ngo witishe ubutumwa dufite muri komite ishyigikiye ibikorwa bya Paul Rusesabagina by'uburenganzira bwa muntu. Ndi perezida wayo, nkaba rero nishimiye ko rwose uyu mwanya tuhaye kugira ngo tugire icyo tubwira abaza kutwumva tubafitiye ubutumwa. Ndabasaba kudutega amatwi. Urakoze Bwana Eliazari Marasinga, urakoze kuba utugezeho nawe muri ikiganiro. Mwese rero mukaba mufite uburyo mwateguye ubutumwa muri butugezeho, ubutumwa bw'ibikorwa by'ubutabazi ndetse no guharanira uburenganzira bwa muntu bya Paul Rusesabagina. Ahangaha ariko impamvu mwavuze muti reka tuze tuzane ubutumwa, ndagira ngo mbwire abadukurikiye yuko uyu munsi tariki 24 Werurwe 2024 ni umunsi w'isabukuru ya mbere
y'ifungurwa rya Paul Rusesabagina mukamwashatse ko kuri iyo tariki mugira ikintu cyo kubwira abanyarwanda ibyerekeranye ibijyanye n'ibikorwa by'ubutabazi ndetse n'ibikorwa byo guharanira uburenganzira bwa muntu bya Paul Rusesabagina ndetse n'intambara yo kumushyigikira mwakoze. Reka duhe ijambo bwa mbere Madamu Febronia atugezeho intangamarara, impamvu y'itariki ndetse n'ubutumwa mwatuzaniye Madamu Febronia. Murakoze nanone kumpa ijambo umunyamakuru Simpunga. Mwabivuze koko uyu munsi tariki 24 Werurwe 2024 ni umunsi utazibagirana mu mateka ya Paul Rusesabagina, ku muryango we, ku nshuti ze, kuri buri muntu wese ukunda ukuri, ku bantu bose bakunda amahoro. Navuga ni muri make ku muntu wese ubaha ubuzima bwa buri kiremwa, cyane cyane ikiremwa muntu. Murabizi abantu bose bazi Paul Rusesabagina baribuka impundu zavuze twumvise ko yafunguwe. Ni ifungurwa mbese twavuga ko ryafashwe nk'igitangaza mu bindi bitangaza nyakuri. Niyo mpamvu rero komite imushyigikiye kuva wa munsi yafungwaga yishimiye kumwifuriza isabukuru nziza yo gusubizwa uburenganzira bwe busanzwe. Turatera impundu dushima kandi dushimira Imana yo yamuvanye hariya ahantu ari muzima, ahantu Paul Rusesabagina ubwe yise ko ari ikuzimu. Komite yongeye no gushimira umuntu wese wagize uruhare muri iki gikorwa cy'indashyikira. Nyamara kandi tuzirikane ko hari imbaga nyamwinshi irimo gushangukira muri ibyo bihome kure y'amaso n'imitima y'isi yose. Ibyakorwa biratureba twese nk'Abanyarwanda kugira ngo n'abandi bashobore gusubira mu buzima buri wese yifuza. Ntibigarukire aha mu byifuzo, ni ukubyitaho. Niyo mpamvu nanone nyuma y'iminsi 366 Paul Rusesabagina amaze asubiye mube yiyondora anatekereza kongera gusubukura imirimo yacumbitse cyane cyane irebana n'uburenganzira bwa muntu, komite yishimiye kongera kumubwira ko imushyigikiye. Turibuka muri komite ko nyuma y'iminsi mike Paul Rusesabagina afunguwe yafashe umwanya atumenyesha amaganya n'ibyifuzo bamwe mu bafungiye aho yari ari bamugejejeho, bamusaba ko hari nawe hari abamufashije akavayo ko yazagerageza akababera ijwi hanze agataka mu mwanya wabo akabatabariza. Muri iyo mibonano twagiranye itari mike twasanze Paul Rusesabagina akiri wa wundi umuntu wita kubabaro k'abandi akakagira ke. Ntitwahise tumwemerera ko twakomeza kumushyigikira kubera ko twumvaga ku bwacu nta mbaraga nyinshi dufite, ariko ubutwari yabitubwiranye ariko kandi ubutwari yabitubwiranye akanashimangira ko uwo mukoro wo kuvugira abandi bagowe awiyemeje byaduteye akanyabugabo. Twahisemo uyu munsi uburyo bwihariye, uyu munsi yujuje umwaka afunguye kugira ngo tumenyeshe ko komite
yari imushyigikiye kugira ngo afungurwe imwemereye noneho gukomezanya nawe mu bikorwa bye biharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Muri urwo rugendo rero tumuragije Uhoraho uwe ugenga kandi akagaba byose azamuyobore kandi amushyigikire mu mirimo tuzi neza ko batangiranye. Reka rero dusoze twere kwizimba magambo twifurize amahoro ku giti cye, amahoro ku muryango we, amahoro ku bandi bantu bose bifuza kuyagira. Urakoze Madamu Febronia kuduhaye imbonerahamwe rwose y'ibikorwa byanyu nka komite ishyikira Paul Rusesabagina n'ibikorwa n'ubutwari mwamubonanye kandi namwe asa n'uwabashyizemo kugira ngo mumutere iyo nkunga. Reka duhe ijambo tudatinze Madamu Rusesabagina, ngira ngo nubwo atabivuze adusuhuza ambwira abadukurikiye yuko ari umukobwa wa Paul Rusesabagina. Impamvu muhaye ijambo rero ndagira ngo atubwire uburyo we n'umuryango we nk'uko bamaze kutubwira nawe yabyivugiye Paul Rusesabagina afungwa ati nari ikuzimu, batubwire akarengane ke, batubwire uburyo yababajwe, batubwire ibihe bikomeye yabayemo, ndetse ntutubwire gusa akababaro yabayemo aho ngaho nyine yita ikuzimu, ahubwo tubwire n'ukuntu mwewe nk'umuryango byabagezeho kuva tariki 27 Kanama ashimutwa kugeza afunguwe, ako kababaro uko iyo nzira igomba kuba ari umusaraba kuri we hariya yarari yarabibatekereje, kuri mwebwe nk'umuryango namwe byanze bikunze mwabaye mu bihe bitoroshye, ndagira ngo ubidutekerereze ijambo ni ryawe Lise Rusesabagina. Urakoze cyane. Nanone nk'uko bivuze ibihe papa yanyuzemo ni inzira y'umusaraba koko. Kuva yashimutwa, yashimuswe ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'2020 ahita ajyanwa i Kigali, noneho amara iminsi ine tutazi ahantu ari. Muri iyo minsi ine twarahangayitse nk'umuryango kuko ntabwo papa ari wa muntu uterefona ngo umubure cyangwa ngo umwandikire ntagusubize. Niyo umwandikiye akabona atari bubashe kukuvugisha cyangwa umuhamagaye akabona ntafite akanya, we arakwandikira gatoya gusa ati ndahuze nimboneka turavugana. Ubwo rero kugira ngo amare iminsi ine yose ni ibintu byaduteye ubwoba. Nuko rero ku munsi wa kane tubona baramutweretse mu binyamakuru, ariko ubwo muri iyo minsi ine yadusobanuriye twe ntitwari tuzi neza ibyo ari byo. Nubwo bamaze kumutwereka twibwiye ko byanze bikunze ibintu ari bibi cyane kurenza yenda ibyo twatekerezaga. We rero ageze hano nibwo yadusobanuriye, adusobanurira ibihe bine ibihe ibibi yanyuzemo muri iyo minsi ine, noneho atubwira ukuntu nyine yari aziritse afunze umunwa apfutse umunwa ari ahantu mu kantu k'agashambure katagira itara katabona, aho atashoboraga kuba yatandukanya amanywa n'ijoro. Ubwo rero kandi yarakubitwaga acibwa bamucira mu maso, mbese yari umuntu bari gufata nk'umuntu utari nk'aho atari umuntu kubera ko gusa yagiye guharanira uburenganzira bw'ikiremwa cya muntu. Ubwo rero ibyo byabayeho bamwima n'imiti nk'uko bamutweretse nyine. Nyuma yo kumutwereka twese tumaze kumubona, ubwo twasigaye dusenga tuvuga tuti Imana yonyine igiye gukora ibitangaza. Cyokora turashima cyane ko Imana yadutije imbaraga igatiza n'imbaraga abantu bose aho bava bakagera babashije kudufasha
haba mu bitekerezo, haba mu buryo bw'amikoro, haba no mu bundi buryo bwo ari bwo bwose, kubera ko buri wese ubufasha yazanye bwagize icyo bukora kandi kinini. Yafungiwe imageragere aho bamwimaga imiti bagakomeza bakamufunga wenyine, yabaye mu kato igihe kirekire kigera ku mezi 10 kandi ntibinemewe n'amategeko mpuzamahanga. Yafunzwe ari wenyine kuva nyine kuri iyo tariki ya 27 z'ukwa 8 mu 2020 ageza ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa gatandatu 2021, aho yari agifunze ari wenyine ari mu kato. Nyuma bagiye bamuha abantu bo kubana nawe, bigenda bihinduka nyine batandukana, bahinduka nyine atari ba bandi bagenda babahindura, ariko niho hahandi bakabuza abandi bantu kuba bamuvugisha. Abandi banyururu bashoboraga gusohoka bakaba baganira hagati yabo cyangwa se bakanasurana, kuko ni hanini na hantu hanini ngo uhenda kungana na segiteri ya kera tuzi. Ariko we yari yemerewe gusohoka gusa rimwe mu munsi, agasohoka igihe kingana n'isaha imwe akota akazuba, kandi akaba adafite uburenganzira bwo kuba yasanga umuntu ngo amuvugishe cyangwa se ko hari undi muntu wamusanga ngo aze amuvugishe amuganirize. Ibyo nabyo ni uburyo bwo kwica urubozo, kuba udashobora kugira umuntu uvugisha cyangwa se umuntu nawe yakuvugisha. Bamwangiraga kuba yajya kwa muganga, hari n'igihe cyagezeho bamukopira icyo kurya, noneho ubwo nyuma nyine tugira umugisha abadufashaga mu kugira ngo abohorwe babijyamo, noneho ubemera ko yazajya yirihira ibyo kurya. Hagiye habaho ibintu byinshi tudashobora kurondorera hano gusa byafata ibyacyo kiganiro, ariko mu by'ukuri byari ibihe bikomeye cyane kuri we, ariko nanone no ku muryango n'inshuti n'abavandimwe byari ibihe bitoroshye. Ariko uyu munsi rero kuko ari umunsi special, ntabwo twawureka ngo uhite gutyo, kuko ni umunsi twashimye Imana kandi dukomeje kwishima. Ni umunsi twateye haleluya, bavuze bati ashobora kuza gusohoka akaba yasanga umuryango. Urakoze cyane Lise Rusesabagina kutubwira, kudusangiza ako kababaro, uwo mubabaro kuri we, kuri Paul Rusesabagina, ndetse n'agahinda n'akababaro n'agahangayiko k'umuryango, inshuti n'abavandimwe. Ibyo rero birasobanutse, usibye ngo ko wa mugani agahinda k'ihungukamenywa naho yatoreye, ndetse nayo naho yatoreye, ubwo akababaro ntawamye akababaro nk'uwakabayemo, ariko Imana ishimwe ko yakavuyemo, kuko nicyo cyangombwa. Reka nanone dusubize ijambo Madame Febronia, agahe gato rwose mu magambo magufi utubwire. Hari ubwo twagiye tumubona agaragara nyuma y'ugufungurwa cyangwa se yumvikana, ariko ku buryo butari burebure ku gihe gito tukamubona. Ni ukuvuga ngo aho afunguriwe nubwo yarimo aruhuka, arimo agerageza kugira ngo aruhure umutima, aruhure n'umubiri, ndibaza ko ntabwo yabanye n'umuryango we gusa, cyangwa se hari ibintu ashobora kuba yarakoze bitoya bitamuvunnye nyuma yuko afunguwe. Nabumvise twabikomojeho tugitangira, tuti yaraje abanza kwiyondora ari nako yongera gusubirana n'umuryango we. Ariko kandi tunamenye ko Paul hari ibikorwa byinshi yari yasize inyuma, ni n'umuntu ukora politike muri iyo minsi yose yamaze, nabyo yaraje
arabisanga ariko mbere y'igihe yabanje kwiyondora kubonana n'umuryango we gucumbukura ibikorwa twavuga ko yabigenzemo buhoro buhoro bijyanye n'intege yumvaga afite icyo gihe ntabwo rero yaje ngo yigaramire nk'uko nigeze kubyumva ntambuka ngo yaraje arigaramira ngo ese ngo harya ngo umwaka ngo hehehe abantu nkumva babe baseka ngo umwaka ngo ntubuhagije ngo umwaka ngo koko se oya tugomba no kugira impuhwe tukavuga tuti ese koko buri umwaka urahagije kugira ngo umuntu abagaruye intege ze ariko rero Paul ko tumuzi ye nizo muri izo ntege nke yagerageje kwisuganya arahaguruka ajya mu bikorwa hari ibyo yatubwiye hari n'ibindi ziba ari agenda ze kuko twe tumufasha mu bikorwa bimwe ibindi niba ububizi nabo bashobora kubijyana kubikorana twe hari ibyo yatubwiyemo muri ya mibonano navuze twagiranye muri komite yacu ko twahuye inshuro nyinshi atubwira ko nko ku itariki ya 24 2023 habaye umunsi w'abantu baba barashimuswe muri Amerika i Washington hari ikintu cy'igikuta bashyiraho amafoto y'abantu baba barashimuswe noneho buri mwaka n'ubu ngubu arimo kwitegura kujyayo yarabitubwiye ababaye abashimuswe bajyayo n'imiryango yabo cyangwa se n'abandi baturutse hirya no hino noneho bakamanura amashusho amafoto y'abarekuwe hanyuma abatararekurwa bakayasubizaho haba hari abashimuswe vuba nanone bakongera bakayamanikaho icyo ni igikorwa yashoboye gufata urugendo aragenda akijyamo kandi n'ubu ngubu arimo aragitegura aho rero ntabwo ashaka kubatindira wari ukugira ngo berekane ko abantu bafungiwe muri ibyo bihome kure y'imiryango yabo n'ibihugu byabo ko sosiyete yabo ikibibuka bakabateza mbese kamorali kugira ngo batazarinda bagwamo ni byiza rero kubona umuntu bamwibuka igihugu yaturutsemo ntikimutererane hanyuma hari ikindi gikorwa yakoze ku itariki ya mbere Nyakanga aho yavuze ijambo mbese jye ndumva ntashobora no kurisubiramo uwamuha akanya tukongera tukaryumva twisanzuye hatagira ikintu muvaniramo mubidushoboreye rero mwarishyiramo nitwa Paul Rusesabagina ubu ni bwo butumwa bwanjye bwa mbere kuri mwese nyuma yo gusubira mu rugo maze iminsi 939 kuzimu muri gereza mu Rwanda mbere na mbere mbanje gushimira Imana umugore wanjye n'umuryango wanjye ndashimira kandi buri wese wanshyigikiye ku bigihe nashimutiwe kugera ndakuwe aha harimo Amerika umuryango umwe bw'Iburayi n'izindi guverinoma nyinshi itangazamakuru imiryango itegamiye kuri leta imiryango iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu abanyarwanda bagenzi banjye ndetse n'inshuti n'abantu benshi bakomeje gukurikiranira hafi ikibazo cyanjye by'umwihariko nkeneye gushimira Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba zaritaye ku kibazo cyanjye nicyo cyakoze itandukaniro igihe Amerika yavugaga ngo ibintu bishobora gukomeza u Rwanda rwemeye kwicara ku meza mwarakoze kurengera ubuzima
n'ubwisanzure bwanjye. Dusohoye iyi video ku itariki ya mbere y'Nyakanga, ari wo munsi w'ubwigenge bw'u Rwanda, umunsi igihugu cyanjye kavukire cyabonye umudendezo kikava mu koloni. Ikibabaje nuko uyu munsi nyuma y'imyaka 61 abanyarwanda nta bwisanzure bafite. Ubu abanyarwanda ni imfungwa imbere mu gihugu cyabo. Naharaniye uburenganzira bwa kiremwamuntu bw'abanyarwanda na demokarasi mu gihugu navukiyemo mu buzima bwanjye bwose. Ariko mu Rwanda ruyobowe n'ubutegetsi bw'igitugu budaha uburenganzira abaturage bacyo kandi butihanganira uwo ari we wese utavuga rumwe nabo. Guverinoma yagerageje kuncecekesha binyuze mu nzira za politike mu kungendaho no mu ihohoterwa kuva filime Hotel Rwanda yasohoka muri 2004. Ibi byarushijeho kuba bibi nyuma y'itariki ya 9 ugushyingo muri 2005 ubwo nakiraga umudari ubwo bwisanzure wa perezida wa Amerika. Muri Kanama 2020 bashyizwe banshimuse nakorewe ibitorozo ndafungwa kandi nkurikiranyweho ibinyoma bidafite aho bihuriye nanjye. Ntabwo nitabiriye urubanza rwanjye kuko byagaragaraga ko umwanzuro warwo wari wacuzwe n'utaraba. Nk'uko byari byitezwe ntamijwe icyaha nkatirwa igifungo cy'imyaka 25 muri imwe muri gereza mbi cyane ku isi ikuzimu. Paul Kagame n'ubutegetsi bw'ishyaka rye Rwanda Patriotic Front FPR buyoboye u Rwanda bagerageje uko bashoboye kose kugira ngo bacecekeshe burundu hamwe nanjye abanenga guverinoma yabo ibyo bakoze by'ukuri byeretse isi isura nyayo yabo. Barashimuta bakoreye icarubozo bafungira ibinyoma barica kandi bahimba imanza ziteye isoni ku bantu bose batavuga rumwe nabo. Nagize amahirwe gusa ko ntishwe bitandukanye n'iby'abandi bantu benshi. Urubanza rwanjye rwarasakaye ku isi ariko ndi umwe gusa mu bantu ibihumbi buri mwaka bagira ikibazo nk'icyanjye. Nizera ko ingorane zose uhura nazo mu buzima zishobora kukubera umwarimu niba witeguye kwiga. Ubunararibonye bwanjye muri Jenoside yo muri 1994 nimwe mu masomo y'ingenzi nize yamfashije kurokoka mfunze nabi mu myaka 2007. Gereza ishobora kuba ishuri usohokamo ufite impamyabumenyi. Icya mbere namenye nuko ibyatubaho byose ntidushobora gupfa umunsi wacu utaragera. Nizera ko ubuzima bwanjye bwarokotse kugira ngo nzababwire amateka yanjye. Icya kabiri namenye ko itsinda rito ry'abantu bafite ukuri ku ruhande rwabo rifite imbaraga zo guhindura isi. Ndabwira leta zose ko tutagishoboye gukomeza kurebera ibintu nk'uko bisanzwe. Nta muntu n'umwe wemerewe gukomeza gufata bugwate abantu hirya no hino ku isi atabihanirwa. Nta wemerewe guhonyora uburenganzira bwa muntu bw'abatuye igihugu cye kandi nta muntu n'umwe ushobora gutera ubwoba no kugenzura abantu ku isi yose. Amahanga azafata ingamba zo kubikubuza. Mu myaka hafi 30 ishize nibajije aho isi iri, ubu ndongeye ndabaza nti wasi we urihe wowe isi
wararebereye mu gihe ibi bibera mu gihugu cyanjye none ingaruka yabaye umubabaro wa benshi ibibera mu Rwanda ni nka apartheid yahoze muri Afrika y'epfo ibi byamaze imyaka 40 kuko ubutegetsi bwa Afrika y'epfo bwari bufite abaterankunga bakomeye ariko nyuma y'igihe abari babushyigikiye babonye ko nta gaciro bufite u Rwanda narwo rufite abaterankunga bakomeye none igihe kirageze cyo kumva ko gukomeza gukorana narwo nta gaciro bifite karuta ubuzima bw'inzira karengane nongeye kubashimira mwese kuba mwaramfashije kugaruka mu rugo nyamuneka nimukomeze iminsi inshingano iyo nshingano mufashe n'abandi benshi mu Rwanda inzira karengane ziri mu kuzima mu bihome byanze amagereza ndetse n'abandi benshi ku isi yose badafite ubuvugizi kandi badukeneye cyane murakoze ye twakomezaho gato ariko ntabwo njya kurondora ibintu byose ari yakoze muri izi ntege nke nongeye kwisuramo muri izi ntege nke yari afite ejo bundi twaramubonye aho yari yatumiwe kuri 21 z'ukwezi kwa kabiri aho yari yatumiwe mu Bwongereza hari komisiyo ishinzwe uburenganzira bwa muntu ikorera muri Sena na Parlement yo muri Angleterre imutumira kuza gutanga ubuhamya by'uko yasanze uburenganzira bw'ikiremwa muntu bifashe mu Rwanda twese rero twarabibonye ni igikorwa cy'indashyikirwa yagize neza kujya kubivuga cyane cyane ko yanabibayemo akamenya ukuntu biryana akumva namaganya yabo bari bafunganywe byiyongereye mbese mu by'ukuri kubyo yari asanzwe azi naho bikubitaraho nuko yari yabibaye nibyo rero navuga ibindi twaza bibikira ikindi gihe urakoze madamu Febronia kutugezaho muri kukwijajara kwe bimwe na bimwe mu bikorwa byanze bikunze yagombaga gukora kuko yaragarutse muri iyi si yacu birumvikana ko hari abari bakeneye mukeneyeho amakuru birumvikana ko hari ibikorwa bari bamukeneyeho urabisobanuye ntabwo mbigarukaho ubwo reka duhe ijambo bwana Eliazari Marasinga utugezeho madamu Febronia tubwiye yuko hari ukuntu mwagiye mubonana nawe inyuma yaho afunguriwe muri izo ntege nke yari afite ariko nizera ko zigenda ziyongera intege ze zigenda ziyongera ku buryo ubu ngubu abantu bashobora kuvuga ko mu minsi ije ashobora kuzakora ibirushijeho yaba hari yarabibije ijambo akajambo ku buryo ateganya iyi minsi je bwana Eliazari Marasinga urakoze muvandimwe abizi kuri icyo kibazo mbajije mbere yuko ngisubiza reka ngire icyo nongera ku buryo Lise na Febronia bambandijije bavuze yafunzwe imyaka 2 n'amezi 7 bihwanye n'iminsi 339 n'igihe kirekire muri buriya buryo yari afunzwemo Alice yatubwiye kugira ngo umuntu kuyirangiza imyaka 2 n'amezi 7 abahaba hari icyo umubiri we no kuri morali ye aba hari ikintu kinini kiba kigabanuka
ariko yarahagaze kigabo yashoboye kumenya gufungwa muri icyo gihe nk'umugabo asohotse rero hashize iminsi 366 ariyo ihwanye na n'uyu mwaka twibuka kuva ku itariki 24 z'ukwa gatatu 2023 kugeza kuri itariki 24 z'ukwa gatatu umwaka w'2024. Akimara gufungurwa komite yari imushyigikiye n'ubu ikaba ikimushyigikiye yatanze agatangazo gato cyane mu rurimi rw'Igifaransa yishimira ko uwo yashyigikiye n'umuryango we uwo yashyigikiye afunguwe avuye mu kaga yari arimo kandi komite inashimira abafashije umuryango abayifashije nanone gukora ibishoboka byose muri ubwo buryo ubwo aribwo bwose bwo kugira ngo dushyigikire ibyo nakwita nabyita nk'urugamba twari turimo rwo gushobora kumvisha abantu ko afunzwe kandi mu buryo bukomeye bubi ashobora no kumutwara ubuzima. Iyo minsi yose yamaze afunze yatubwiye ko nk'uko mugenzi wanjye Feburoni yamaze kubivuga twabonanye inshuro nyinshi yatubwiye ko igihe yari afunzwe yabonye byinshi yumvise byinshi yabonye muri gereza yabonye abandi bafungwa akababaro barimo kandi yumvise n'ibyo bamubwiye ndetse baza no kubigira ubutumwa. Hagati aho rero yaraje yiyemeza kuticara aravuga ati ntabwo naba nsize abantu inyuma mu kaga kangana kuriya nkaba ngeze no hanze aha nkaba nzi ko naho muri aya mahanga habamo akaga abanyarwanda no ku bandi banyamahanga ngo nicecekere. Ahitamo gukomeza ibikorwa bye by'ubutabazi mu rwego rwo guharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu anatubwira ko mu kudushimira ko twamushyigikiye nka komite nka association yitwa komite yari imushyigikiye ko tugomba gukomezanya urwo rugendo. Muri we rero yaravuze ati byanze bikunze ngomba kubahiriza isezerano nagiriye abandi banyururu izindi mfungwa twari kumwe n'izindi ziri mu yandi magereza abohero wiyita kuzimu mu gihugu hariya n'abandi nyine bari mu mahanga. Rero muri ubwo buvugizi bwe yadusabye ko dukomezanya urwo rugendo turabimwemerera. Urwo rugendo rero rurahari mu byo akora mu byo ateganya ni urwo rugendo tugomba kumenya nawe tugakomeza tukavuganira abo bantu mu magambo make ni cyo ngicyo
agamije nicyo kiri imbere mu bijyanye no gukomeza guharanira uburenganzira bw'ikiremwa. Urakoze cyane Bwana Eliazari kutugezaho imbere hazaza nk'uko yabibanusheyeho ibindi buriya nabo n'umwanya ntidushobora kumubona azabitwibwirira ku buryo burambuye. Urakoze cyane rero. Ndagira ngo twihute mu kiganiro ariko ndagira ngo nsubize ijambo Madame Alice Rusesabagina kuko hari akantu k'amatsiko. Twebwe abanyamakuru muzi ko tugira amatsiko menshi kandi ntabwo ari twebwe tuba tuyafite twenyine, tubariza abadukurikira abakurikira ibiganiro byacu. Ndagira ngo ku kabazo k'amatsiko nkwibarize umunsi yafungurwa, ko ndibaza ko ari umunsi mwategereje igihe kirekire, ikindi kandi ari nawe wari umunsi udasanzwe, cyane cyane ko twari tumaze gusa n'abihebye, aho umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda yari amaze kuvuga yuko ndetse n'abamuhagarariye bari bamaze kujya batangaza yuko rwose ngo kumufungura bidashoboka, keretse ngo hari hagize intambara bajya kurwana. Ariko uwo munsi warageze, uwo munsi nk'uko yabibabwiye, tuzi ko yanditse ibaruwa bakamuha imbabazi za perezida. Uwo munsi wagenze ute? Yarabibabwiye byanze bikunze, natwe duteye amatsiko, watumara amatsiko y'ukuntu uwo munsi wagenze. Yego, uwo munsi rero wari umunsi utangaje, wari umunsi ntago nabona ukuntu muvuga, kuko tumaze kubyumva twagize ngo turarota, cyane cyane ko nk'uko umaze kubivuga umukuru w'igihugu yari yaravuze ati uzamushaka umushaka azantere azatera igihugu. Ubwo yarabivuze dusa n'abihebye, ariko ku rundi ruhande turavuga tuti ntakinanira Imana. Imana turayizeye, iyo tutayizera ntabwo tuba twaragize icyo dutangira gukora mu rugamba rwose, mu bintu byose byabayeho kugira ngo afungurwe. Turavuga tuti wa Mana we rero ni wowe twizeye, tuzi ko ushobora byose, ntabwo ibi ngibi ari byo bizakunanira mu nzira zawe nyinshi, ntabwo tuzi inzira uzakoresha, ariko rwose turakwizeye kuzadukorera ibitangaza. Twaravuze tuti papa yongeye kuvuga ubutumwa, kuko n'umuntu ushobora kuba atizeraga Imana, Imana imuvanye kuzimu. Mwa mwese mwabonye ko sinzi niba mpuza abandi bantu baba barashimuswe bakajya hari ahantu bakabaho kuriya, nyuma bakazongera bakagaruka. Ikindi cyatumye dushima Imana rero ni uburyo yasubutse ari muzima agihumeka, kuko hari igihe twavugaga tutahari bazatubwira bati byarangiye, cyane cyane ko yagiraga ibibazo by'umutima kandi atabona imiti yarakwiriye kubona. Uragira uti rero ni kubera icyo bamufunguye nijoro. Ibyo bibazo twese twabyibajijeho, ariko icyatumye bamufungura nijoro batinye itangazamakuru. Hari mwese muzi ko wari umunsi reka mvuge ngo wa gatanu wa leta cyangwa uwa nyuma w'isabato, bwacyaga ari wikendi. Urumva abantu bamaze iminsi bakora baba bananiwe, icyumweru kijya kurangira abantu bananiwe cyane. Noneho hari habaye n'inama ya leta, inama ya guverinoma ivuga ko ari bufungurwe ku mbabazi za perezida wa repubulika. Nuko noneho abanyamakuru bajyayo, kuko buri wese yumvaga agomba gufata iyo foto ya bwa mbere, yumvaga agomba kumufirima bwa mbere. Ariko kandi kubera ukuntu bari baramufashe, uburyo bari baramufashemo, urumva bari barishe amategeko mpuzamahanga, baramushimuse bakamushimuta ari umubirigi afite uburenganzira bwo kuba muri Amerika, bamushimuse bakamushimuta bamwita umunyarwanda ariko bibeshya, mbese bishe amategeko menshi. Urumva bamufashe nk'aho atari umuntu, bamwima imiti, bamwima kujya kwa muganga,
bamukorera iyicarubozo ryose twavuze haruguru, bageza naho bamwambura uburenganzira bwo kwihitiramo abamwunganira, ndetse n'ab'umuryango wahisemo babangira kuza mu gihugu, ndetse binatuma ubwo avuga ati ndabona nta burenganzira mfite, uwo ndega ni we ndegera, kandi niba ntashobora kurengerwa mbese kunganirwa mu mategeko nk'uko byakagombye, nta mpamvu yo kuguma muri uru rubanza, ndabona ari ikinamico abyivanamo. Ubwo rero kubera ko bagize isoni z'uko nihaza abanyamakuru, itangazamakuru rirongera ryibutse bya bindi byose, ryibutse uko yafashwe, ryibutse ayo magambo yose nk'uko umukuru w'igihugu yagiye kuri yabwiye umunyamakuru ati ntawe ntabwo rwose uwo muntu ntazavamo umukene wumva mushaka azatere. Ibyo byose bararebye, byose babitekerezaho, basanga ni isoni, bibateje isoni, niko kumufungura rero nijoro nta muntu umubona. Nuko ariko icy'ingenzi cyari ukuntu umuntu wacu kandi twaramubonye, twashimye Imana kandi dukomeje gushima Imana. Ya nibyo koko, Imana niyo yamuvanye hariya hantu, nubwo nkuko mubivuga habayeho imbaraga z'abantu, imbaraga zanyu, komite yanyu, imbaraga z'abandi bantu b'abavandimwe n'abantu bari bazi intambara ze arwana zi z'uburenganzira bwa muntu bw'abandi, kuntu haraniye abandi atitaye ku buzima bwe, kuntu yaharaniye ibikorwa byo kurenganura abarenganye, ibyo byose n'ababikurikiye bose bahizeho imbaraga. Ariko Imana nk'uko bivuga Madamu Lise Rusesabagina, Imana niyo ishyiraho navuga agasozo, umusozo w'igikorwa cyo kumurenganura. Urakoze cyane rero. Reka duhe ijambo, dusubize ijambo Madamu Febronia, nawe mubaze akabazo navuga ko ari nk'amatsiko, ariko abantu bavuga ndetse n'undi uwo ari we wese muri mwebwe yaza kumwunganira, kuko abanyarwanda hanze hano hari abavuga bati ese mukomeje kuvuga ko mumushyigikiye mu bikorwa bye byo guharanira uburenganzira bwa muntu, kurwanya akarengane nk'ibyo. Bakibaza bati, hari abagiye bibaza bati ese ibyo bikorwa turabizi koko, twarabibonye. Bati ariko kandi bati twamubonye mu bikorwa bindi bya politiki. Ubundi mu mitwe y'abantu benshi hari igihe habamo akumba kavuga ngo politiki ntaho ishobora guhurira n'ibikorwa byo guharanira uburenganzira bwa muntu. Mu byerekeranye n'ubuzima bwa Paul Rusesabagina n'uwo ari we, ibyo bintu mwebwe musobanura mute uburyo bihura bigenda bigahurira mu muntu umwe ariwe mushyikiye? Reka duhere kuri Bwana Eliazari Marasinga, noneho yaba ari Febronia yaba ari Lise Rusesabagina, namwe mugire icyo mumwunganiraho, ariko kugira ngo byumvikane ko ibikorwa byose byaba ari bya politiki yagaragayemo, byaba ari iby'uburenganzira, guharanira uburenganzira bw'abantu, byose bigenda bigahura mu muntu umwe. Reka tubanze tuguhe ijambo Bwana Eliazari. Urakoze nanone kumbaza ikibazo. Ni ikibazo gishimishije, yenda abantu batagisobanukiweho cyane, bakaba bumva ko umuntu ukora politike adashobora no gukora imirimo, ibikorwa byo guharanira uburenganzira bwa muntu, cyangwa se uharanira uburenganzira bwa muntu akaba adashobora gukora ibikorwa bya politiki. Ariko mu by'ukuri
ibyo bikorwa bishobora kujyana nta kibangamiye ikindi. Abanyapolitike benshi tuzi babanje no kujya mu bikorwa byo guharanira uburenganzira bwa muntu. Ibyo birazwi rwose, hari ingero nyinshi cyane sinazibaruye ngo mfate amazina, nshobora no kwibeshya avuga bamwe nkareka abandi, ariko barahari benshi baza kugira icyo bongeraho. Baba bayarebye ayo mazina bashobora no kuza kuyavuga, ariko nkanjye kubera ko mba hano mu Bufaransa natanga yendi urugero rumwe rw'umugabo witwa Bernard Kouchner. Yabaye ministre w'ubuzima, ariko akaba ari mu bari barashinze umuryango wa Médecins Sans Frontières, abaganga batagira umupaka. Amaze kuba ministre ntabwo yabivuyeho, yagumanye iyo mirimo yo gukomeza kuba ndetse umukuru wa w'iyo Fondation Médecins Sans Frontières. Ni urugero rumwe gusa mfashe, ariko ingero ni nyinshi, no muri Afurika zirahari, no ku yindi mu bindi bihugu, ku yindi migabane y'isi. Mfashe rero urugero rwa Paul Rusesabagina. Mbere y'uko yinjira muri politike, yakoze igikorwa gikomeye cyane muri cya gihe cya kitsembabwoko mu Rwanda, cyo kuba yararukuye muri Hotel de Mille Collines abantu bagera ku 1600 bose bari bahungiye muri iyo hoteli. Icyo ni igikorwa cy'ubutabazi kitagibwaho impaka, ndetse cyavuyemo filime Hotel Rwanda. Iyo filime ikaba yarabonye n'umudari, yaratumye perezida wa Amerika George Bush amwambika umudari Medaille de la Liberté, uzwi ko ari umudari mukuru muremure uhanitse mu midari y'abasivili. Ntabwo rero ari igitangaza ko yakomeza ibikorwa bye by'ubutabazi agakomeza kubishyira imbere, kandi na politike agakomeza akayikora. Ikindi ni uko mu bantu bashimuswe mumbabarire mu bantu bashimuswe Paul yarashimuswe. Nta kuntu rero atako ata yaba avuye yaba afunguwe ngo nagera hanze yamaze ushobora kwinyagambura yibagirwe ko hari n'abandi bashimuswa, hari n'abandi barenganwa. Uko byaba bimeze kose, niyo yaba ari umunyapolitike, ariko icyo kintu agomba kugiharanira. Ndumva nagarukira ngo bamushuje ijambo. Ya, urakoze cyane. Nkuko ni ikibazo gifunguye, nkuko nari nabajije cy'imyumvire y'abantu, buri wese yagira icyo akivugaho. Kuko mbere y'uko wenda mpa mugenzi wawe ijambo, nibyo impamvu nabajije iki kibazo, nuko rimwe na rimwe hari abanyapolitiki batabihuza,
hari abanyapolitiki bajya muri politiki bakaba bazwiho ubunyapolitiki ibikorwa bakoze rimwe na rimwe ugasanga bidahura n'akarengane no kukiza karengane k'abantu ahubwo ugasanga bijya kubarenganya ari byo bikorwa bibandaho ntabwo rero hano nk'uko bivuze neza ntabwo twaveba abantu babitekereza babyibazaho gutyo bati kuki we kuri porusesa bagiye nawe bivangutse bite bihura bite ariko urabisobanuye neza niyo mpamvu ngira ngo na bagenzi bawe uwaba afite icyo bivugaho tumuhe ijambo yego nakantu gato ngira ngo nongereho uko byose biterwa no kwibaza dufata urugero nka papa twese tuzi ko ari umuntu ushinzwe iyobokamana ku rwego rwo hejuru papa ubwe none si yo mubona nk'abaperezida ibikomerezwa bifata urugendo abanyapolitiki abaperezida bakagenda bakamusura bagapfukama bakabaha umugisha ntabwo baba babanje no kuganira none se baba baganira iki baba bareba bavugana ibireba isi ibireba imicungire y'abantu ukuntu babita ku bantu kuko papa we muri iryo yobokamana ashinzwe mbese we abagomba gukangurira abantu rwego rwo hejuru ikiremwa muntu uko kigomba gufatwa ntabwo ikiremwa muntu ari umuntu ufata ngo umukoreze urusyo nk'uko bamwe babikora ubwo rero ni ukuvuga ko uciye mu ijambo gato uciye mu ijambo gato utanze urugero rwiza cyane utanze urugero rwiza rwose ndetse ngira ngo rwisumbuyeho ku rwo marasinga yari amaze kutubwira rwa Bernard Kouchner papa ni umuntu niwe muntu tuzi ko arwanya ku rwego rwo hejuru akarengane k'abantu arebera abantu barenganywa arebera abantu bacishije make mu karengane baba barimo akabiharanira ariko ndagira ngo nkunganire mvuga nti niba hari umunyapolitiki ubaho kuri iyi si ukomeye ni papa ni umukuru w'igihugu afite igihugu cye afite guverinoma ye afite ibintu byinshi cyane ndetse we ntaba nakora politiki y'igihugu cye cyonyine cya Vatikani ajya no muri politiki z'abandi bantu ibikorwa bya politiki byuzuzanya n'ibikorwa bye bya humanitaire byo kurengana byo guharanira uburenganzira bwa muntu ngira ngo wakomeza niho n'igihagararo cya porosesa bigira nacyo umuntu yagenda cyerekeza yego nagira ngo nkomeze ariko sindambirana nagira ngo mvuge ko ahubwo ari mahire bona abantu n'ubwo ari bake ku isi bashobora kubanza gutekereza ku kiremwa muntu noneho niyo politike bakayikora batekereza rubanda kuko nibo baba bari mu ngorane nibyo biremwa muntu baba bashinzwe biri hafi yabo dufite rero amahirwe kubona Paul Rusesabagina yarashoboye kugira izo mpano zombi naho nahagararira urakoze cyane urabisobanuye neza sinzi niba Lise Rusesabagina hari icyo yakongera yabongereraho kuko ndibaza ko nk'umwana ubonye se abamubwiye ati umva rero ngiye gukora n'ibikorwa bya politiki yari azi ko yahoraga mubona mu bikorwa byo guharanira uburenganzira bw'abandi kurenganura no kubabazwa n'abandi barengana ngira ngo namwe bishobora kuba byarabateye impungenge ariko wenda nyuma yaho mwaje kubibona ukundi reka mbanze mvuge kuri uru rugero rwa papa ntarabyibagirwa ndagira ngo nibutse ko papa nubwo papa atari umugaturika papa yamwoherereje ishapure ari mageragere bivuze ko na papa yamenye ibyamubayeho kandi ko
yari yifatanije nawe mu karengane yari arimo agirirwa. Ubundi rero ibyo by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndetse n'ibya politiki yewe kera ntabwo nari ntabwo mu mibereho yanjye sinkunda akarengane. Niba ari n'ikintu gishobora kundevoluta, niba ari ikintu kimbabaza ndetse nkaba narara ntasinziriye, ni akarengane kari kugirirwa undi muntu. Papa rero bwa mbere abijyamo, tuzi ko twese mu Rwanda umuntu utinyutse kuvuga ikintu kitagenda, uwo muntu aba ashobora gupfa, waba mu Rwanda mu gihugu ndetse waba no hanze yacyo. Icyanteraga ubwoba cyari uko papa bazamugirira nabi kubera ko ari kuvugira abandi bakamwica. Mbere nicyo cyanteraga ubwoba, ariko ubu ngubu mbona ibintu ukundi, kuko ndavuga nti se abantu bose bazaceceke, nibaceceka se akarengane kazashira? Oya, ahubwo twese dukwiriye guhagurukira rimwe tugatahiriza umugozi umwe kugira ngo ba bantu barengana nabo akarengane kabo karangire. Urakoze cyane mwese mutugaragarije aho ibintu bigenda bigahura, kugira umutima w'impuhwe, kugira umutima uharanira ko hatagira ubabazwa, urenganywa, ko bidashobora gukuraho kwitabira n'ibikorwa bya politiki. Ahubwo icyo ni igitekerezo cyanjye, iyo uwo mutima w'impuhwe, iyo uwo mutima ubabarira abari mu kababaro ugeze hejuru cyane, niho wa mutima uvuga uti ngomba gushaka ibisubizo. Mu gushaka ibisubizo rero, uwo muntu uharanira uburenganzira bw'ikirenga muntu yageze aho ngaho, ashobora kubinyuza mu nzira zitandukanye. Ashobora kubinyuza mu nzira za politiki, niyo nzira navuga direct, niyo nzira yoroshye yo gushaka ibisubizo birambye kandi kuri bose by'abazira karengane. Ibyo rero ntago bimukuramo wa mutima yatangiranye wo guharanira uburenganzira bwa muntu wo kubabarana n'ababara, ndetse agashaka nyuma kujya gushaka ibisubizo. Ikibazo kiri aha ngaha abenshi gikunze kutuyobya mu buryo bwo kubona ibyo bintu, nuko twagiye tubona abanyapolitiki basanzwe bavumbuka bakaza bagakora ibikorwa bititaye na busa ku bubabare bw'abababara, ahubwo rimwe na rimwe bikagira uruhare mu kubabaza rubanda rugufi. Ibyo bintu rero ndibaza ko abakurikiye ikiganiro bamaze gusobanukirwa Paul Rusesabagina uwo ari we, n'ukuntu muri we hagenda hagahura izo nzira zombi hatagize ibangamira indi, kuba yakora ibikorwa bishaka ibisubizo abinyuje mu nzira ya politiki, bitamubujije kuba ahubwo bituruka bifata umuzi muri wa mutima we wo kubabarana n'abababara. Murakoze cyane rero, ndagira ngo ikiganiro cyacu kigende kigana ku musozo. Ndagira ngo buri wese afate umunota umwe, niba hari icyo tutakomojeho, ariko cyane cyane ndagira ngo nta tutari twagira aho ngaho, mbaze bwana Eliazari nk'umuntu wabonye byinshi, ndabona ashesha akanguhe, mubaze uburyo yumvise kiriya kintu cyo ku Leta y'u Rwanda yavugaga iti reka da bati yahawe imbabazi kubera ko yasinyiye ko atazongera kuvuga. Icyo kintu cyatangaje abantu benshi, nanjye ndimo itangaza abantu benshi muri iyi si, ukuntu umuntu yasinyiye kutazongera kuvuga.
sinzi niba bari budade umunwa ariko iki kintu cyatangaje abantu kuko ngo byabaye kuri police y'Abagina ese koko ibyo bintu birashoboka bwana Eliya Zari urakoze nanone arabizi kumbaza icyo kibazo ni ikibazo uko gitangaje kumva ko umuntu yategekwa gufunga umunwa ngo ntazavuge icyo atekereza cyangwa icyo abona mu gihe cyane cyane kirwanya akarengane biravugwa ngo yabitegetswe we ntabwo ariko abitwereka ntabwo atwereka koko ko byaba ariko biri kugira ngo tubyemere uti kubera iki iyo ndebye ko agisohoka ubwe yavuganye n'umunyamakuru w'ikinyamakuru kitwa New York Times baraganira aza kumwerurira neza neza kandi azi ko ari umunyamakuru ugomba no kubitangaza aramubwira ati yewe Paul Rusesabagina nta muntu uzancecekesha ntabwo rero byabaye n'amagambo gusa kuko nk'uko twabibonye ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa Nyakanga 7/2023 yari amaze amezi make yafunguwe yatanze ubutumwa bwa mbere buze ijambo rya mbere mu Cyongereza mu Gifaransa no mu Kinyarwanda ryo gushimira ariko anavuga koko ubuzima yabayemo uko inzu z'imfungwa zimeze uko imfungwa zimerewe ibikorwayo tunaganira yagiye aduha atubwira ibyo yenda azongera kugaruka akavugaho uko yajyaga yumva nyine amagorwa y'abanyururu muri iryo jambo rero ryo muri Nyakanga umwaka ushize tariki ya mbere yavuzemo iryo yabivuzemo mu magambo ahinnye ni ikimenyetso kigaragaza guceceka gucecekeshwa atari ikintu we yemera kandi ko umunyakuri ntabwo yemera gucecekeshwa muri ubwo kumutegeka guceceka nawe akavuga ati ntawe uzansicekesha aranavuga ati akarengane karacyariho ati ndetse buri munsi kariyongera kubera ko rero yahagurukiye ukarwanya uko kiyongera niko nawe yiyongeramo imbaraga n'ubufasha bwo kugira ngo akomeze arwanye ni nayo mpamvu adashobora guceceka yenda mu bihe biri imbere tuzumva yongeye kuvuga ko adashobora guceceka ko tuzi ko ari mu bikorwa n'ubundi byo gukomeza kurwanya ku karengane igihe cyose kagihari kakiyongera katari karangira nawe ntabwo ateze guceceka kandi n'abamushyigikiye ndumva batatinyuka guceceka ikindi kibusamye no kuvuga ngo u Rwanda rwaramucecekesheje ubutegetsi bw'u Rwanda bwavuze ko agomba guceceka nazongere kugira icyo avuga ntibikunda kuko ibyo bijyanye nako binyuranye nuko tuzi ko hari amategeko mpuzamahanga
convention universelle des droits de l'homme donc arengera uburenganzira bwa kiremwa muntu mu bijyanye no kwisanzura mu bitekerezo libre expression kandi iyo convention u Rwanda rurayizi warayisinye noneho no mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda iryo hame ryo kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu bijyanye no kwisanzura mu bitekerezo iryo hame ririmo iryo tegeko nshinga rirarirengera tukumva rero ko bitumvikana ko itegeko nshinga ari naryo tegeko rirenze ayandi yose ryaba rifitemo kurengerwa uburenganzira noneho mu magambo bakavuga ngo wowe kanaka polisi azabagina turagucikishije ntuzongere kuvuga ntuzongere kugira uburengera ibyo ni ibintu bitumvikana bikana ariyo mpamvu jyewe muri neme yanjye numva ko ibyo byo kuvuga ngo baramucecekesheje yaba ari amagambo gusa ari ugushaka kumutinyisha ibyo bita intimidation mu gifaransa ku buryo rero byaba bidafite ishingiro nuko mbibona ndabona ko nta muntu ukwiye gucecekesha undi mu gihe amategeko abyemera ko ubwo burenganzira buriho kandi bushobora gukoreshwa yarakoze ngusubije ijambo urakoze Bwana Eliazari ko icyo kintu n'ubundi cyasigaye mu mitima y'abanyarwanda bavuga bati abumva rero twese ko nta utumvise Kigali ubutegetsi bw'Kigali buvuga yuko ngo aho agiye atagomba kuvuga agomba guceceka twumvise abo ngabo ubimutegeka yaba ari mu buyobe kuko tuzi twese ko umuntu aceceka yapfuye kuvuga ni ibintu twahawe n'Imana twamburwa nayo niyo mpamvu ndetse mwumva nyine umuntu yamaze kwita Imana niyo bavuga bati yageze ahacecekerwa ngira ngo iryo jambo mukunze kuryumva kumva rero ko umuntu afite uburenganzira bw'Imana ko agomba gucecekesha undi ibyo bintu nibyo byateye abantu amatsiko bavuga bati ese ibyo bintu bishoboka bite niyo mpamvu bibabajije mutireka da muti ibyo ntabwo bishoboka mwaganiriye nawe muganira nawe murabitwemeje murabitusobanuriye nibyo koko Imana ishimwe ko afite waduha ngo azagire imbaraga zo kuvuga ubwo ari umuntu uvuga arenganura abandi waduha ahubwo ngo azashobore kuvuga byinshi avuge no hejuru cyane nibura atange icyizere ku bantu bari kubabazwa murakoze cyane rero ndagira ngo Madamu Febronia dusoza rwose wavuze kuri presidente wungirije wa komite yanyu nyine ishyigikiye ibikorwa bya Paul Rusesabagina ndagira ngo wowe udusoreze utubwira mwadusobanuriye ko ngo mwamwemereye ko nubwo bitari biteganijwe ariko nyuma yabasobanuriye mukamwemerera yuko muzakomeza kumushyigikira na nyuma yuko afunguwe ibi rero ndibaza ko muri kubikora ni nayo mpamvu muri hano muri ikiganiro bon
mu byo mwatusobanuriye harimo byinshi twavanamo bituma tuvuga tuti mufite koko impamvu zo kuba mushyigikiye ariko ndagira ngo bive mu kanwa kanyu wenda mwe mufite uburyo mubyumva muri yo komite yanyu mushaka kuba mufite za objectifs za statuts za uburyo muvuga muti turamushyigikiye tuzamushyigikira kubera impamvu zinizi tuzamushyigikira mu bikorwa ibi nibi wabitunyuramo muri make muri make navuga ko twahereye mu ndangagaciro twabonye zimurimo nawe ubwe twatangiye tuvuga tuti ni shyirahamwe komite ni shyirahamwe rirwanirira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ariko byaganishaga kuri we wenyine icyo gihe muri icyo gihe ariko ntitwasibye no kuvuga ko nuko tutahise tubishyira mu bikorwa ko hariya twabonaga umuriro urimo waka twavuze tuti n'abandi nta kubibagirwa ariko ni ibintu nanone bisaba programu ndende abantu bakisuganya bakishyira hamwe bakareba uburyo babikora yenda n'amashyirahamwe ariho akishyira hamwe ntabwo ibyo ngibyo ngiye kujyamo ariko we impamvu mbese twahise duhaguruka twavuze tuti turabona ari umuntu nawe wakoze ibikorwa byo kurengera abantu no gukiza abantu hariya muri Mirikorine yakoze igikorwa cy'indashyikira yafashijwe ntabwo yabikoze wenyine ntabwo ari amaboko ye yonyine umuntu azafata abantu bangana kuriya abitika babafashe ariko rero iyo ataza kubafungurira wenda akavuga ati nimugende yenda nanjye batanyicira cyangwa se akabatuka amazina nk'ayihururu nk'uko babivuga bari kwicirwa hanze bari kumererwa na icyo gikorwa rero cy'indashyikirwa twavuze tuti umuntu yakimwitura nawe ahubwo agahita amusayidira vuba vuba ariko kandi imico ye ni umugabo mbese wubaha abakuru n'abato iyo umuntu amuganyiye aramwumva kandi akamutabara akurikije nawe amikoro ye mbese afite imico myiza yo gushyigikirwa ku buryo uwo muntu twari kuba tumutakaje agiye akaguma hariya ariko rero ubu ngubu yiyiziye akaba yaravuye kuzima akajya ibuntu ntabwo twamwangira kumufasha ahubwo noneho gukuba karindwi gukubira ijana ibikorwa we yumva nawe yakora byo gukomeza gushyigikira abantu kandi baranabimusabye bose abanyururu barabimusabye ahubwo ikintu nasorezaho yewe navuga ni hari imiryango myinshi ihura n'ibibazo ntabwo ari umuryango wonyine wagize kiriya kibazo haba mu Rwanda barahari benshi n'intabarika haba mu mahanga barahari yewe n'umugabo wanjye yenda abantu bashobora kubona niyo mvuga Munyemana Sostene nawe ejo bundi bagize batya baramutwiba baramujyana ntabwo mvuze kubera yuko yafunzwe n'ubundi narisanzwe mvuga nshaka no gukora imishinga nk'iyi ngiyi ariko mpamagariye imiryango yose yaba ifite abantu barenganye cyangwa se n'indi itarakozweho n'uretse ko ntazi niba mu Rwanda hari umuntu utarakozweho n'aka karengane muze rwose muri komite de soutien turebe ukuntu twatekereza ukuntu twakwibohoza ku buryo mu mahoro nta muntu duteyeho amahane ntawe dukomerekeje twibohoza aka karengane ye komite rero irafunguye mwaduhamagara tukaba twabivugana ukuntu aka karengane twazakarwanya ubuziraherezo ya sinzi niba Eleazari nawe hari icyo ashobora kukongereraho kuko
iyo muhagurutse ndibaza ko byabatwaye imbaraga nyinshi amanama igihe kirekire n'ubushobozi bw'amafaranga bw'umutungo ko gushyigikira umuntu bisaba imbaraga zitandukanye ibi bintu mwabikoze mufite kibasunika kibahagurutsa wakunganiraho Madame Febronia Eliazar impamvu ni nyinshi ku bantu bazi Paul Rusesabagina babanye nawe baganiriye nawe n'umugabo rwose wubaha abandi n'umugabo utagira ibintu by'amashyari n'umugabo kandi icyo akurikiranye gukora aragikora ubushobozi bwe ku buryo bwe akagera ku ndunduro yacyo kuba rero ari umuntu wavuze ati ibikorwa akagaragaza kandi akabasaba ko tumufasha natwe kandi tukaba tubona ari ngombwa koko nta kuntu tutari kumwemerera kubikora kubikorana nawe ntabwo ari n'ibintu bidasanzwe ni ibintu gusa bijyana no kwemera kwa buri muntu niba niyumvamo ko nanjye nanga akababaro nanga akarengane umuntu akambwira ati dufatanye turwanye ako karengane nshyigikira nta kuntu nasubira inyuma nta kuntu na kandi naranatangiye baratangiye twari tuzi ko misiyo yacu izarangirana n'uko afunguwe ariko avuze ati ndakomeje kandi mbasabye ko dukomezanya twarabyemeye kubera ko ibikorwa bye biragaragara bifite ishingiro bifite impamvu zigaragara zumvikana ntabwo rero ari wa mugabo uhindukira ku ijambo oya aba afite umugambi kandi akawukomeza turi kumwe nawe kandi tukaba nk'uko madamu vice perezidante abivuze tukaba twasaba n'abandi ko niba babyumva gutyo bakaba babona hari umuganda batanga muri ubwo buryo barahari benshi hari za mashyirahamwe asosiyasiyo nyinshi zikora ibyo ngibyo nabo dushobora gufatanya rwose tugahuza imbaraga akaba n'ibitekerezo akaba ari cyo kintu cyaduteza imbere ego nagira ngo ahubwo nsabe cyane cyane imiryango ifite ababo barengana abantu bafite ababo barengana batinyuke nabo bahaguruke bazamure ijwi kugira ngo akarengane tukarwanye kandi birashoboka byose biterwa n'uko umuntu yiyumva akemera icyo akora iyo abona kiri mu nzira nziza urakoze cyane bwana Eliazar turi ku musozo w'ikiganiro cyacu ngira ngo buri wese mu nteruro nke agira icyo asorezaho agira icyo abwira abanyarwanda icyo yabwira abategetsi icyo yabwira ariko mu nteruro nke rwose reka duhere
kuri Madame Febronia. Ikintu nakongeraho nuko buri wese yagombye kumva ko ikiremwa muntu kigomba kurengerwa buryo budasubirwaho hanyuma kandi cyokora tukagerageza kubikora buryo bunyuranye butanyuranye n'amategeko ahubwo tukagendera ku murongo w'amategeko kuko iyo umuntu atangiye gukora ibintu bitazwi cyangwa se byo bimeze nka serwakira icyo gihe bishobora nko gusenyuka vuba kuko hari abantu bashobora kuza bakavuga batese wowe urakora uhere ubuhe burenganzira ye burenganzira rero umuntu arabwiha kuko hari amategeko aba akwemerera gufata ubwo burenganzira nyine nagira ngo rero umara ubwoba abantu batinya atinya bavuga bati ngiye muri kiriya gikorwa byangendera ukundi ariko iyo ubundabunze nabwo nta kundi baraza bakaba bakugirira nabi ndavuga cyane cyane bari abo mu Rwanda bakunze kuba bafite akaboko karekare niyo bagira icyo bagutwara ariko nibura wavuga uti naziziki Donko ntitukazire rero ubusa ngo duceceke ni ugutangira abantu bagakora ibikorwa nicyo nongeye kwisubiramo mvuga nti twishyire hamwe waba wararenganyijwe cyangwa utararenganijwe twanga karengane nibyo navuga urakoze cyane dusoza ijambo asorezaho nawe Lise Rusesabagina kuri ibi byo kurwanya karengane nirihe ibi byo kurwanya karengane nabonye abantu benshi bahagurutse baradushyigikira mu buryo bwinshi butandukanye mboneraho ndetse no kubashima ko bemeye gukoreshwa n'Imana bakadufasha bakadushyigikira nange icyo nakora ni gushyigikira papa mu bikorwa byiza kuko afite impamvu zirenze imwe zo gukora ibyo akora akarengana yajya gavugira abantu barengana atararenganwa nk'uko yarenganijwe ejo bundi atarahura amaso ku maso n'abantu bari bafungiye mageragere umunsi yasohokaga asubiye inyuma abanyururu baramubwiraga bati uramenye ntuzaceceke uzatuvugire aho ushobora kutuvugira hose urabona ko tubabaye rwose uramenye ntuzacicike ubwo rero nanjye nta kindi nabwira abantu uretse kubabwira ngo nimuze duhaguruke twese dufatane akaboko dufatane amaboko dutahirize umugozi umwe noneho abantu barenganywa baba bafunze baba iregana mu Rwanda buriya n'abantu batari muri gereza barafunze n'u Rwanda ubwarwo ni igihugu ni gereza ubwo rero abantu bararenganwa abantu bapfutsumwa abantu inzara irabishe hari ibintu byinshi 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 numva ko buri wese azanye agatafari ke dushobora guhuriza hamwe tukubaka ikintu cyiza kandi kirambye ya urakoze Madame Lise Rusesabagina Eliazari nawe niba mu nteruro imwe ebyiri wari wavuze mu kanya wari wabikomojeho uvuga uti ndahamagarira abantu ariko niba hari icyo wabuta wabayibutse nyuma wacyongeraho mu nteruro imwe tugasoza yego murakoze nkuko kwahagurutse tugashyira hamwe ariko tutari twenyine hari n'indi miryango n'amahanga n'abandi benshi bahagurukiye gufatanya no kuzamura ijwi ryabo kugira ngo Bwana Paul Rusesabagina afungurwe byatweretse ko n'ibindi bintu bishoboka n'abandi bantu barengana tubavugiye
benshi muri prizo mu Rwanda turabafite baba bafungiwe ibitekerezo byabo bya politiki n'abandi bafungiwe ubwisanzure bwabo mu abaririmbyi abahimbyi basanzwe bihimbira za poeme imivugo hari n'ababizizi batakiriho ako karengane kose bigiye kwarwanya ariko mfashe ku buryo bw'umwihariko urugero rwo gushimutwa kwa Kana Paul Rusesabagina byakozwe n'abantu nta muntu ushobora gushimutwa hatarimo ibintu by'ingenza ibintu bya bimwe bitaba abashingamatwi inshingamatwi hatarimo ibintu by'agambanyi twarabibonye turabizi hari umubishopu we wagiye kuri kamera rwose mu rukiko arabyivugira uko yabigenje agambane kagaragara nagira ngo mu buzima bwacu buri wese ashyire agatima impembero yisuzume turwanye aka karengane cyangwa se tureke kurenganya tureke kugambana buri wese agire amahoro ye buri wese ahumeke umwuka Imana yaduhaye ku buntu buri wese abeho nk'uko umuhimbyi muririmbyi Nkurunziza François aririmba ati amahoro ku giti cy'umuntu aba rero nifurije abanyarwanda bose kuba muri ayo mahoro murakoze ndagushimiye Bwana Yazari ndagushimiye Madame Febroni ndagushimiye Madame Liz ku butumwa mutugejeho butumwa ndetse butuzamuye mu bitekerezo butuzamuye mu mbaraga utuzamuye mu bushake bwo gukora ibikorwa no gushyigikira ibikorwa by'abaharanira uburenganzira bwa muntu muri mwebwe mwabyumvise mukaba mwarishyize hamwe mukaba kandi mufite umugambi wo kubikomeza no kubizamura mu rwego rwo hejuru muri iyi komite ishyigikiye ibikorwa bya Rusesabagina by'uburenganzira bwa muntu nyine mwashyizeho mukayishakira amategeko mukayishakira ubuzima gatozi mukomeza ibikorwa byanyu icyo twabifuriza hano dusoza mu gifaransa niho bavuga ngo la force soit avec vous ni ukuvuga ngo imbaraga rwose zibabemo nicyo twabifuriza kugira ngo mugere ku nshingano mwiyemeje murakoze mugire icyumweru cyiza naho ubutaha Ikaze yewe humura